Tubaha ikaze ku cyicaro cy'ishami rya polisi rishinzwe ibizamini n'impushya zo gutwara ibinyabiziga. By'umwihariko tugiye kurebera hamwe inzira umuntu uje gukora ikizamini cy'uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga anyuramo kuva yinjiye muri iki kigo agakora ikizamini kugeza atashye. Umuntu uje gukora ikizamini akigera ku marembo y'iki kigo ahasanga abapolisi, bakamwakira, bakamuyobora aho bakirira abaje gukora ikizamini. Iyo ahageze naho ahasanga undi mupolisi. Aha bamusaba indangamuntu ye y'umwimerere, bakagenzura ko uje gukora ikizamini ari we wiyandikishije, ndetse ko ari ku rutonde rw'abagomba gukora kuri iyo tariki. Basanga ari we, bakamwereka aho atera igikumwe cyemeza ko agiye gukora ikizamini ku itariki yahawe. Iyo kugenzura umwirondoro we birangiye, bamuyobora ahandi yerekana ubutumwa bugufi yahawe n'Irembo, ndetse bakongera bakareba ko aho yasabwaga kunyura hose yahanyuze. Mu gihe yaje gukorera uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga, yerekana ubutumwa bugufi yahawe n'Irembo, maze bakamuyobora mu cyumba gikorerwamo ikizamini, akerekana indangamuntu ye y'umwimerere, nyuma bakamwereka aho atera igikumwe, akanahabwa nimero ya mudasobwa ari bukorere ikizamini. Naho mu gihe agiye gukorera uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga urwego A kimwe n'urwego B, yerekana uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga. Hanyuma mu gihe agiye gukorera uruhushya rwisumbuye rwo gutwara ibinyabiziga, akerekana urwo yari asangamo. Nyuma yo kureba ko ibisabwa byose byuzuye, uwaje gukorera uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga yoherezwa mu cyumba kirimo umuganga. Aha basuzuma ko amaso ye abona neza, ndetse n'amatwi ye ko yumva neza, kimwe n'izindi ngingo z'umubiri zifasha umuntu gutwara ikinyabiziga nk'uko bigenwa n'amategeko. Iyo basanze nta kibazo cy'ubuzima ugiye gukora ikizamini afite, yoherezwa mu cyumba gitangirwamo amabwiriza arebana n'uko ikizamini gikorwa, hari naho ava ahita ajya mu kibuga gikorerwamo ikizamini. Nyuma yo kubereka inzira zose umuntu anyuramo kugira ngo agere aho akorera ikizamini, tugiye kurebera hamwe uburyo ibizamini by'impushya za burundu zo gutwara ibinyabiziga zikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Umukandida ugiye gukorera uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga, iyo ageze mu cyumba gitangirwamo amabwiriza, hasobanurirwa uko ikizamini gikorwa. Ukora ikizamini atangirana amanota 100%, akagenda agabanuka bitewe n'amakosa akora. Uko aba menshi niko bimugabanyiriza amahirwe yo gutsinda mu gihe agize amanota ari munsi ya 80%. Nyuma yo guhabwa amabwiriza, umukandida arategereza. Ibizamini by'impushya zo gutwara ibinyabiziga urwego B, C, D ndetse na D1, zose amabwiriza y'uburyo ikizamini gikorwa ni amwe, ndetse n'ibice bigize ikizamini bakora ni bimwe, keretse ku gice cy'aho barebera uburyo umuntu ukora ikizamini ahindura vitensi z'ikinyabiziga atwaye. Kugira ngo turebe uburyo ikizamini gikorwa hano muri iki kigo hifashishijwe ikoranabuhanga, reka twifashishe imodoka itwarwa n'umuntu ufite uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga by'urwego B. Ikizamini kigizwe n'ibizamini bikomatanyije, birimo igice cy'ibizamini bikorerwa mu kibuga n'igice cy'ibizamini bikorerwa mu muhanda. Iyo igihe kigeze, umupolisi ushinzwe gukurikirana ikorwa ry'ibizamini amuyobora mu kibuga gikorerwamo ibizamini, ndetse akanamubwira na nimero y'ikinyabiziga ari bukoreshe ikizamini. Iyo ageze mu modoka, asangamo ikoranabuhanga rimufasha kuvugana n'umupolisi uri mu cyumba kigenzurirwamo imikoreshereze y'ikizamini. Umupolisi abaza umukandida ugiye gukora ikizamini ko yiteguye, hanyuma akamubwira gutera igikumwe kugira ngo ikoranabuhanga rigenzure ko uwiyandikishije ari nawe ugiye gukora ikizamini. Nyuma yo gusanga ari we koko, ahabwa amabwiriza yo gutangira ikizamini hifashishijwe ikoranabuhanga. Tangira ikizami. Igice cy'ibizamini bikorerwa mu kibuga byose bikorerwa rimwe mu gihe cy'iminota 12 n'amasegonda 34, kigakorwa hubahirizwa ibyapa n'ibimenyetso biba biri mu kibuga. Iyo umukandida amaze guhabwa amabwiriza yo gutangira ikizamini, agomba kwirinda kurenza amasegonda 30 ataratangira. Ku murongo batangiraho ikizamini aba agomba kuhanyura yashyizemo itara ndangacyerekezo ryerekana ko avuye aho yari ari agiye kwinjira mu muhanda, ndetse akanakuramo feri y'intoki. Nyuma yo kurenga uwo murongo, akurikizaho igice cyo guhagarara ku buhaname kizwi nka démarrage, kandi akajya kuhagera yakuyemo rya tara ndangacyerekezo. Ku buhaname agomba guhagarara afashe feri y'urugendo mu gihe kingana n'amasegonda ari hejuru y'atatu ariko atarenze amasegonda 9. Ikindi, akirinda gusubira inyuma santimetero 50 kuko bishobora kumuviramo gutsindwa. Ikindi gice kigize iki kizamini ni uguhunga inzitizi, aho ukora agomba gukurikirana ikimenyetso gishushanyije aho arimo kunyura kiri mu ishusho y'umwambi uri mu ibara ryera, kandi akirinda kurenga imirongo yera ishushanyije iburyo n'ibumoso bw'aho arimo kunyura. Hakurikiraho igice cy'aho banyura bazenguruka kizwi nka rond-point ku nshuro ya mbere. Icyitonderwa: kubera amabwiriza y'ikizamini, igihe cyose umukandida ageze kuri buri gice cy'aho banyura bazenguruka, byaba ku nshuro ya mbere, iya kabiri cyangwa iya gatatu, umukandida ntabwo yemerewe gusohokera mu muhanda ukurikiye uwo yinjiriyemo, ahubwo arawurenga agasohokera kuwukurikiyeho. Aho ukora ikizamini akinjira agomba guhita acana itara ndangacyerekezo ryerekana aho asohokera. Ikindi, mu gihe hari ikindi kinyabiziga cyamutanzemo, agomba kubanza akareka kigatambuka. Mu gihe ageze aho asohokera, nabwo ashyiramo itara ndangacyerekezo rigaragaza aho agiye kujya, kugira ngo ataza kujijisha ibindi binyabiziga bimuri inyuma. Ahita akurikizaho igice cyo guparika ku ruhande kizwi nka parallel parking mu rurimi rw'Icyongereza. Kuri iki gice, ukora ikizamini asabwa kutarenza iminota 2, kandi yemerewe gukandagira ku murongo wera munini, ariko akirinda kwegera umurongo wera wa kabiri ushushanyije iburyo bw'ikinyabiziga, kuko bishobora kumuviramo gutsindwa. Iyo ukora ikizamini amaze gukora parallel parking, akurikizaho igice cyo guhagarara bitunguranye, aho iki gice umuntu ukora ikizamini abwirwa n'ikoranabuhanga rivuza inzogera yaryo rimubwira guhagarara, kandi rigitangira kuvuga agomba guhita ahagarara bitarenze amasegonda 2. Ku isegonda rya gatatu agahita acana amatara ndangacyerekezo yombi, double indicator. Ku isegonda rya gatanu agahita akuramo ya matara, agakomeza urugendo. Icyitonderwa: ntabwo iki gice gihora gikorerwa aho mubonye uyu mukandida gikoreye, ahubwo bisaba ko ukora ikizamini ahora yiteguye gufata feri igihe yumvise inzogera y'intabaza ivuze. Nyuma yo guhagarara bitunguranye, akurikiza aho banyura bazenguruka hazwi nka rond-point ku nshuro ya kabiri. Agomba guhita acana itara ndangacyerekezo ryerekana aho asohokera. Ikindi, mu gihe hari ikindi kinyabiziga cyamutanzemo, agomba kubanza akareka kigatambuka. Mu gihe ageze aho asohokera, nabwo ashyiramo itara ndangacyerekezo rigaragaza aho agiye kujya, kugira ngo atajijisha ibindi binyabiziga bimuri inyuma. Igice gikurikiraho nicyo baparika basubira inyuma kizwi nka garage cyangwa se T-parking. Iki gice ukora ikizamini asabwa kugikora mu minota 2, kandi akirinda kwegera imirongo yera iri iburyo n'ibumoso bw'ikinyabiziga. Nanone iyo avuye kuri iki gice, akurikizaho aho banyura bazenguruka hazwi nka rond-point ku nshuro ya gatatu. Agomba guhita acana itara ndangacyerekezo ryerekana aho asohokera. Ikindi, mu gihe hari ikinyabiziga cyamutanzemo, agomba kubanza akareka kikabanza kigatambuka. Mu gihe ageze aho asohokera, nabwo ashyiramo itara ndangacyerekezo rigaragaza aho agiye kujya, kugira ngo ataza kujijisha ibindi binyabiziga bimuri inyuma. Nyuma y'iki gice, umukandida akurikizaho igice cy'aho barebera uburyo ahindura vitensi z'ikinyabiziga atwaye cyitwa gear change. Icyitonderwa: kuri iki gice, kugira ngo umukandida ahindure vitensi, ave muri vitensi imwe ajye mu yindi, biterwa n'ikinyabiziga atwaye. Duhereye ku rwego B, umukandida iyo ageze kuri iki gice, aha agomba kubahiriza umuvuduko wa kilometero 20 ku isaha ugaragazwa n'icyapa kiri mu cyerekezo ajyamo. Iruhande rwacyo hari umurongo wera, uwo murongo awugeraho ari muri vitensi ya mbere. Iyo awurenze, ashyiramo vitensi ya kabiri, akarenza umuvuduko wa kilometero 20 ku isaha. Arongera akabona undi murongo wera uri iruhande rw'icyapa kigaragaza umuvuduko wa kilometero 20 ku isaha, hari naho arangiriza iki gice. Bitandukanye n'urwego C, aho umukandida iyo ahindura vitensi ava muri vitensi ya karindwi akajya muri vitensi ya munani, akajya kugera ku murongo asorezaho yasubiye muri vitensi ya karindwi. Naho ku rwego D na D1, iki gice gikorwa kimwe. Umukandida iyo ahindura vitensi ava muri vitensi ya kabiri akajya muri vitensi ya gatatu, akagera ku murongo asorezaho yasubiye muri vitensi ya kabiri. Igice cya nyuma mu bizamini bikomatanyije bikorerwa mu kibuga ni ukugera ku murongo w'aho ikizamini kirangirira, cyangwa se finishing line. Utsinze ikizamini cyo mu kibuga akomereza ku cyiciro gikurikiyeho cyo gutwara ikinyabiziga mu muhanda. Ikoranabuhanga riri mu muhanda ari bukoreshe akora ikizamini, hari naryo ryifashishwa mu gukosora icyo kizamini, ndetse n'umupolisi ureba imyitwarire y'utwaye ikinyabiziga. Muri metero 150, katira iburyo. Wageze ku murongo wo gusorezaho. Ikizami cyo gutwara mu muhanda kirarangiye, watsinze. Noneho reka turebe uko ikizamini cy'uruhushya rwo gutwara ipikipiki urwego A gikorwa muri iki kibuga gitangirwamo ibizamini hifashishijwe ikoranabuhanga. Iki kizamini kigizwe n'ibice bine. Amanota yo gutsindiraho ni 80%. Ukora ikizamini atangirana amanota 100%, akagenda agabanuka bitewe n'amakosa agenda akora. Uko aba menshi niko bimugabanyiriza amahirwe yo gutsinda, bityo bikaba byamuviramo gutsindwa ikizamini mu gihe agize amanota ari munsi ya 80%. Nyuma yo guhabwa amabwiriza, umukandida yerekwa aho atera igikumwe habugenewe kugira ngo yemererwe gutangira ikizamini. Iyo ibyo birangiye, arasohoka akerekeza aho ikinyabiziga kiri, akacyicaraho ndetse akanambara kasike neza. Umupolisi ukoresha ikizamini amubwira ko namara kwitegura neza avuze ihoni inshuro imwe nk'ikimenyetso cyemeza ko nta kibazo yatangira ikizamini. Ikizamini cy'uruhushya rwo gutwara ipikipiki gikorwa mu minota 3 n'amasegonda 12. Iyo amaze kuvuza ihoni, ahabwa amabwiriza yo gutangira hifashishijwe ikoranabuhanga. Ikizamini agitangira mu gice cyitwa kunyura mu munani, aho ukora ikizamini azenguruka uwo munani mu buryo bwagenwe akurikiza ibimenyetso biwushushanyijemo, ari nabyo bimuyobora kugira ngo ataza gusatira imirongo ibujijwe, bikaba byamuviramo gukurwaho amanota cyangwa gutsindwa. Yashoje igice cya mbere, akurikizaho ikindi cyo guhunga inzitizi. Muri iki gice, ukora ikizamini nabwo agenda akurikiza ikimenyetso gishushanyije mu mwambi uri mu ibara ryera, akanyura hagati yacyo n'umurongo wera uciye ku mpera z'ikibuga, akirinda kugenda hejuru y'ibyo bimenyetso. Ikindi, asabwa kwitaza uduce duciye hasi ku isonga ry'icyo kimenyetso cy'umwambi, ari nayo mpamvu byitwa guhunga inzitizi. Igice cya gatatu ni ukunyura mu kayira gafunganye, aho ukora ikizamini asabwa kukanyuranamo ubushishozi, ayobora amapine y'ikinyabiziga cye neza, yirinda gusatira iyo mirongo yera ishushanyije ku mpande zombi, kandi akakanyuramo akoresheje igihe kitari munsi y'amasegonda 7. Igice cya kane, ari nacyo cya nyuma ku kizamini cy'uruhushya rwo gutwara ipikipiki, ni uguhagarara bitunguranye, aho ukora ikizamini abona icyapa kimwereka umuvuduko agomba kugenderaho, akakigeraho ari munsi y'umuvuduko wa kilometero 25 ku isaha. Yamara kukirenga, akarenza umuvuduko wa kilometero 25 ku isaha, akaba ari nawo agerana ku murongo wo guhagararaho, agafata feri bitunguranye ku buryo atarenga umurongo wera uba uri imbere ye. Aha akaba ari naho ikizamini kirangirira, ikoranabuhanga rikamubwira ko yatsinze ikizamini igihe yaba yabikoze neza, ntaho yatakaje amanota yatuma atsindwa. Umukandida wese wiyandikishije gukorera ikizamini muri iki kigo aragirwa inama yo kuza gukora yiteguye neza kugira ngo abashe gutsinda.